nk'uko twabyigishije mu ma video twabanje gushyira kuri YouTube channel, uyu munsi turaza kureba uburyo twakoresha kugira tubyare abana b'impanga. Kubyara abana b'impanga ni ibintu abantu baba bifuza benshi, cyane cyane abadamu, ariko n'abantu baba bashaka nko kuboneza urubyaro baba bifuza kubyara impanga kugira babyara impanga ubundi barekeraho, abantu badashaka batifuza kubyara abana benshi. So twabonye rero ko byaba byiza tubibigishe, umuntu ubyifuza abikore nta ngorane zirimo. Mbere yo gukomeza turasaba umuntu ubonye video bwa mbere utarakora subscribe akande kuri subscribe no kuri like. Nimba hari comment afite yayishyiramo comment, nimba afite ikibazo yacyandika muri comment, nimba hari n'icyifuzo wagishyira muri comment, tukaza kugusubiza ugereranyije n'ubushobozi dufite. Ariko mbere ya byose turaza gusobanura uko bigenda kugira umudamu abyare abana b'impanga, biba byagenze gute. Kugira twumve ibi byose turasubira kuri bya bisobanuro duhora dutanga, yuko kugira hakorwa umwana azavuke haba habanje guhura intangangabo n'intangangore. Iyo ntangangabo yahura n'intangangore bigakora igi twita zigota. Iyo zigote rero kugira ikomeze izavemo umwana, nuko iryo gi rigenda ryicagaguramo uduce twinshi. Utwo duce bimwe bikazavamo ibice by'umubiri nk'ubwonko, ibindi bikazavamo amagufa, ibindi bikazavamo ibindi bice, inyama, amara n'ibindi. Maze byamara kwikora mu gihe runaka, ibyo bice bigatangira gukura kugeza ubwo amezi 9 ageze, byose byakuze neza, umwana akapfa. Kugira rero havuke impanga biba byagenze gute? Iryo gi rya mbere ryabaye riturutse ku guhura kw'intangangabo n'intangangore, byicamo ibice bibiri. Byamara kwigabamo ibice bibiri, ibyo bice bibiri bigatandukana. Byamara gutandukana, buri gice, buri karemangingo kigabyemo igice kakajya kwigabamo ibindi bice byinshi, kugeza igihe kazavamo umwana iruhande, n'akandi karemangingo kigabyemo ikindi gice iruhande, nako kakazakomeza kicamo uduce twinshi kugeza igihe kazavamo undi mwana umwe iruhande. Ubwo ni uburyo bwa mbere buba bwabaye igihe umudamu abyaye impanga. Izo nizo bita true twin, cyangwa impanga zavuye kuri DNA imwe. Hari ubundi buryo buba bwabaye igihe umudamu yabyaye impanga, nuko mu gihe cy'uburumbuke imirerantanga ye iba yasohoye amagi 2. Iyo yasohoye amagi 2 rero, cyangwa nimba twabyita intanga 2 icyarimwe, kuko intanga z'umugore bazita amagi. Izo ntanga 2 iyo zasohokeye rimwe zigahura n'izindi ntangangabo 2, izo ntangangabo 2 zigahura n'intangangore 2, bikora abana 2. Aba bana 2 bakazakurira mu nda, nabo bakazavuka ari impanga. Akaba ari ryo twita false twin. Uburyo rero tugiye kureba ahangaha bwadufasha kugira umudamu abyare abana b'impanga, turaza kureba uburyo bwadufasha muri ubu buryo bwa kabiri, kuvuga uburyo bwafasha imirerantanga igasohora intanga 2 cyangwa igasohora amagi 2. Noneho mu gihe cyo guhura k'umugore n'umugabo,
kubera ko ubundi umugabo iyo asohoye intanga zisohoka ari nyinshi, zajya zahura n'ayo magi abiri bikazakora abana b'impanga. Uburyo bwa mbere turaza kubona ni ugufata ibiryo birimo folic acid nyinshi. Folic acid cyangwa icyo bita vitamine B9, ibyo biryo bibamo vitamine B9 cyangwa folic acid. Iyo folic acid ifasha cyangwa ituma imirarantanga isohora amagi menshi mu gihe cy'uburumbuke. Akaba ariyo mpamvu umuntu wifuza kuzabyara impanga ashobora gukoresha uburyo amezi 2 mbere y'uko ahura n'umugabo, akajya afata aya magaburo arimo vitamine B9 nyinshi. Ibiryo rero birimo vitamine B9 nyinshi, bya mbere ni amashu. Wafata amashu menshi akaba arimo vitamine B9, wafata avoka, wafata epinare, wafata n'ibinyampeke harimo ingano, amasaka. Ibi byose biba birimo vitamine B9, bikaba byagufasha kubyara abana b'impanga. Ariko icyitonderwa ni uko twavuze ko ibi binyampeke cyangwa ibi byose birimo vitamine B9 cyangwa folic acid ubifata mu mezi 2 uteganya kuzabyara abana b'impanga, maze nyuma y'amezi 2 ukabona gukora cya gikorwa kizafasha za ntangangabo na za ntangangore ebyiri zasohotse kuzahura, maze ukazabona abana b'impanga. Ibyo bwa kabiri twabona ni uburyo bwo gufata kurya imyumbati. Imyumbati zibamo ubutabire bita cassavum, n'ubundi umusemburo bita phytoestrogene. Uyu musemburo witwa phytoestrogene cyangwa izo cassavum zituma imirerantanga isohora intanga nyinshi, ku buryo ubifashe ukwezi kumwe mbere yo guhura n'umugabo, bishobora kuzagufasha ko icyo gihe intanga ngore cyangwa amagi menshi cyangwa 2 ashobora kuzasohoka mu gihe cy'uburumbuke, maze bazabyara abana b'impanga. Ubundi buryo bwakoreshwa ni uko kubyara abana b'impanga biterwa n'imyaka y'umugore cyangwa umudamu cyangwa umukobwa. Yamaze gukura ageze mu myaka 35 kugeza mu myaka 45, ubushakashatsi bwakozwe buvuga ko umudamu uri muri iyo myaka aba afite amahirwe menshi yo kuzabyara abana b'impanga, nubwo aba afite n'ibindi byago y'uko nyababyeyi ye ishobora kuba irimo ibibyimba. Ariko akenshi iyo ari mu minsi y'uburumbuke, mu gihe cy'uburumbuke, aba afite amahirwe menshi yo gusohora amagi 2 icyarimwe, yahura n'umugabo akazabyara abana b'impanga. Ikindi twashingiraho cya 4 ni uko kugira uzabyara abana b'impanga ugomba gushaka umugore uva mu muryango ubamo abana b'impanga. Ubushakashatsi bwakozwe bwagaragaje ko abakobwa baturuka mu miryango irimo abana b'impanga bakunze kubyara abana b'impanga. Ubu rero nabwo ni uburyo muri bumwe twabonye bwagufasha wifuza kubyara abana b'impanga, ukazagira umukunzi uturuka mu muryango w'abana b'impanga, bikaba byagufasha. Ikindi cyagufasha ni ukunywa ibintu bituruka ku mata, akaba ari byo amata, ibyo bita yawurute, amaforomaje. Ibyo byose ni amata, yawurute, foromaje, nabyo bituma umurerantanga usohora amagi menshi, bikaba byatuma ubyara abana b'impanga. Ubundi buryo twabona bwa 5 ni ukujya kwa muganga. Wifuza kubyara abana b'impanga ushobora kujya kwa muganga
muganga akareba koko nimba ari ngombwa, akareba ko nyababyeyi yawe nta kibazo agucishije mu cyuma muri ecography, yabona nta kibazo akabona ibyo wifuza bifite ishingiro, hari umuti baguha witwa clomide cyangwa clomifene. Uwo muti iyo unyweye uba ufite amahirwe menshi. Uwo muti utuma umurerantanga usohora amagi menshi, amagi 2 cyangwa 3, maze igihe waba uhuye n'umugabo ukabyara abana b'impanga. Turabasaba gukomeza gukora subscribe ku babonye video bwa mbere, mugakanda like, mugasharinga iyi video ku nshuti zanyu, bubashishikariza no gusubscribinga. Ubundi buryo twabona wenda bwa nyuma ntago burakwirakwira cyane muri Afurika, ariko nubwo bita fecondation in vitro. Fecondation in vitro ni igihe umugabo bafashe intanga z'umugabo bagafata n'intanga z'umugore bakajya kuzikuza muri laboratoire. Bamara kuzikuza muri laboratoire bakazitandukanya, zamara gukura bakazitandukanya, igi rimwe rigakurira iruhande n'irindi rigakurira iruhande. Nyuma y'amezi 9 abana bakazavamo, bakaba ari abana bafite amaraso yanyu mwembi, kuko n'ubundi ari intanga zanyu baba barafashe. Tubaye tubashimiye kuba mwadukurikiye, tunakomeza kubibutsa gukanda kuri subscribe, kuri like. Mwaba mufite ikibazo mukagishyira muri comment, mwaba mufite n'ibindi byifuzo mukaba mwatwandikira muri comment tukaza kubasubiza. Naho ubutaha nimba hari icyo mushaka ko twazavuga ubutaha, mwacyandika muri comment mukatubwira, tukazagitegura tukazaza kubivuga hano. Mugire ibihe byiza. Ciao.